nose reka nkubaze iyo ubonye mushiki wawe yambaye mayo hara ku muhanda amatako yose ari hande inda yose yibereye hanze hoya yego terambere ariko ni terambere ntibigezweho mushiki iyo ubonye ameze gutyo uravuga ati okay urimo urajyana n'igihe kimwe nuko nshobora kuba mfite inshuti nazo zambara gutyo kandi nkabona ntacyo bitwaye ntacyo byangije yewe ndakubonye Sodomo na Gomora hajya gushya abantu barubakaga amazu meza hari hahiye byagenze bite cyangwa se biterwa n'iki kugira ngo ufate icyemezo cyo kuza kwiherera wenyine ahantu hatagerwa abantu ese ubu wagize umuntu aza akakugirira nabi tubwira impamvu reka mbashimire cyane mbaha ikaze mwebwe mwese mudukurikira hano kuri Prophete Ezechiel TV amahoro y'Imana akomeze kubana namwe njye nitwa Depiwa kanizere ko mumeze neza aho muherereye hose yaba bari mu mpande nke z'isi aho waba uri hose wumva ururimi rw'ikinyarwanda reka twizere ko umeze neza cyane birashoboka ko kandi waba utameze neza uri mu bihe bitari byiza ariko reka nkubwire ngo hari Imana umugenga wa byose ibasha kumenya ibikubaho byose ibibi ikabigukiza nuko bimeze nkuko mubibona rero imbere ya kamera zacu turi ahantu hadasanzwe turi kumwe n'umuntu musanzwe muzi bamwe ariko hari abatamuzi naraza kutwibwira ari ahantu hadasanzwe ngewe nibajije natunguwe kuki ari hano agiye gutangira twibwira hanyuma tumenye byinshi kuri we karibu utangira twibwira hano bamwe barakuzi ariko birashoboka ko hari uba akubonye ubwa mbere nawe wamwibwira nta kibazo kwivuga ntacyo bitwaye murakoze cyane Imana iduhana umugisha amen ku mazina nitwa Prophete Ezechiel mfite umukiza amen nkunda kubana namwe mu buryo bunyuranye ndetse butandukanye yego ariko uyu munsi muvandi urampemukiye pe uyu munsi nanjye unteye amatsiko uyu munsi urampemukiye rwose yego ahangaha mba naje kwibeta urabona ahangaha kubera icyo uri hano kubera ukiri hano waje kwiherera njyewe nturutse hariya hirya mbona umuntu aricaye mbona ariko nari mfite amakuru y'uko ari ahantu ujya kwicara ukiherera aha hantu bimeze bite kuri hano murakoze ahantu narenje kwiherera yego muri iyi minsi mfite umutwaro ukomeye wo gusengera abanyarwanda ndetse n'u Rwanda muri rusange yego mfite umutwaro wo gusengera abantu bafite ibyifuzo binyuranye ndetse n'ingorane zinyuranye rero mu gihe kidasanzwe Imana ikora ibintu bidasanzwe yego mu gihe giteye ubwoba Imana irakora kuko Yesu nawe yazamukaga umusozi wa Herayono mbere yuko dukomeza tujya kure hano hantu turi hitwa ngo iki kuko ngiye ndi kubona nta hantu mu ishyamba nta hantu umuntu atapfa kubona umuntu nyine ngo amumenye ahantu biba bimeze bite ahantu hitwa ngo iki aha hantu rero tuba twaje kujurira muba mwaje imbere y'abavoka y'abacamanza wabimenye hano tuba twaje kujurira reka da muba mwazanye ibirego cyane kabisa ahantu rero hitwa ngo iki aha hantu hitwa ku marembo y'ibisubizo ku marembo y'ibisubizo twaje kujurira ibisubizo byacu tutabonye twebwe bivuze ngo hari ibisubizo mwemerewe mutigeze mubona yes ibyo bisubizo mwabyemerewe n'abandi dufite indirimbo ivuga ngo hari ibyo Imana yatubwiye bitari byasohora yego hari abamama Imana yemereye urubyaro batarabyara kandi bari mu ngo hari abantu bari mu bupanga Imana yemereye amazu batari babuvamo yego hari abakobwa Imana yemereye mariage batarazikora ureba abasore baraha hanze ukuntu bangana rwose ni benshi cyane yego hari abasore nabo Imana yemereye mariage batarazikora yego urabona abakobwa rwose ni benshi bashiki bacu rwose bamwe barimo barapfa ubusa aha hakurya aha hanze barimo barapfa ubusa yego naje kujuririra ibyifuzo byanjye ndetse n'iby'abandi bantumye n'abatantumye nabo naje kubajurira
kuko iyo nsenga ntago nisengera gusa. Wenda tutarakomeza, uravuze ati hari abakobwa bari aho ngaho barimo bapfa ubusa aho ngaho, abahungu bo bimeze bite? Birashoboka ko abakobwa bo wenda baba bari aho, ariko hari igihe umuntu ashobora kumva ngo abahungu bo nta kibazo bifitiye. Abahungu bo bimeze bite? Abahungu nabo ntiborohewe, ariko yo mvuze ngo bashiki bacu bamwe barimo barapfira ubusa hariya, biragoye kubona umuhungu wagiye yambaye ubusa, ariko biroroshye kubona umukobwa wagiye yabunuje, yitereye icyizere, byiringiro byararangiye. Biterwa n'iki saba yabuze iki? Yes, iyo abona gusenga ibyo yasengeye, ibi amasezerano Imana yamuhaye atinze gusohora, atinze kubaho, atinda kubikurura nawe. Yego, iyo atinze kubikurura atangira guca za bugufi, zapanya. Hari za mini zabonetse, akigirayo. Hari za mukondo wawuti zihari, hari za night club, hari amazi yabayeho, yewe atariko ni hehe naca ngo bambone. Ibyo ni ibintu bisanzwe kuva na kera byabaye, bimaze kuba nk'umuco. Oya pe, oya. Ubundi mu mateka y'abantu, umukobwa yarakarabaga agaharura umuharuro w'iwabo, agahangana n'amasomo, kubera ubuhamya bamuzi, bakavuga ati kwa runaka hari umukobwa w'imico myiza. Yego, uriya uzamushaka azaba abonye umugore. Ariko turi mu bwuzuzanye, imirimo yakoraga ntago nyine hari ukuntu kera ngo babaga bari aho ngaho, abakobwa cyangwa abagore bakaba ari abo gukora akazi ko mu rugo gusa, bakumva nyine ibibareba ni hirya mu gikari, hari akazi kandi bahejweho. Rero mu Rwanda twaribohoye, buri wese afite agaciro kangana n'akandi, rero agomba kwitwara uko ashatse nta kibazo. Iyo umbwira ngo mu Rwanda mwaribohoye, ni umugisha. Yego, kuba ari iterambere rijyanye n'igihe ndetse n'igihugu. Ntago nkubwiye ngo umugore azabe iyo hirya mu bikari, ko nkubwiye ngo ariga agahangana n'amashuri. Yego, ariko abagomba kurinda n'ubuhamya bwe. Ubusereka nkubaze, iyo ubonye mushiki wawe yambaye mayo hara ku muhanda, amatako yose ari hande, inda yose yibereye hanze, umunezero bigutera n'ishema weho ni ibi? Iterambere. Ariko n'iterambere ntibigezweho. Mushiki iyo ubonye ameze gutyo uravuga ati okay, wowe urimo urajyana n'igihe. Kimwe nuko nshobora kuba mfite inshuti nazo zambara gutyo kandi nkabona ntacyo bitwaye, ntacyo byangije. Yewe ndakubonye. Ahubwo umwuka w'Imana atindane nawe. Bibiliya iravuga ngo, Bibiliya ni ikivugaho, Bibiliya iravuga ngo umugabo yambare yikwize, n'umugore nawe yambare yikwize. Uranyumva? Yego. Nge ndakunda isuku, ariko ntago nkunda kwiyandarika. None se reka nkubaze, aho ngaho ushobora guhita uvuga uti umuntu yiyambariye uko ashatse, ntagire uwabangamira, ntihendereze mugenzi we, ntatera amahane, ikibazo kiba kiri he? Ariko uko ashatse, ubu inda y'umukobwa iri hanze mu muhanda, iyo ni imyambaro ibereye umukobwa? Nyine umuntu yambara, hari igihe yambara uko ashatse pe. Ntago nyine nge ntago nanze uko umuntu yambara. Ewa wambare, nushake wambara amapantaro 1000, ariko umuntu wambaye mukondo out, ibyo bizagira ingaruka kuri we cyangwa bizagira ingaruka ku bamubona? Siwe, saba mubona, si igihugu arimo, si n'isi mureba, byose yamaje kuteza ikibazo. Kuko hari uzamureba ntamuteho umwanya kuko ntagihamufiteho, ariko azacumura. Vuga ati yo, nahangaha abana bacu bageze, nahangaha isi yacu igeze, nahangaha umuryango ugeze, nahangaha urubyiruko rugeze. Rero ndagira ngo kamenye, iri ni itegeko ry'ingabo cyangwa se iry'abantu bashinzwe umutekano. Buriya cyagihe abaturage bishimye, banezerewe, baseka, barya, bari muri show, bize cyangwa se music n'ibindi, burya abantu bashinzwe umutekano baba bafite ikibazo
ikibazo cy'umutekano w'abo bantu ko bashobora kwishima bakarenza urugero, bityo bamwe bakaba bahata ubuzima, abandi bakaba bagira n'izindi ngorane. Niyo mpamvu mu minsi mikuru idasanzwe usanga inzego z'umutekano nka polisi, ingabo, hari ukuntu zabigenze ngo zikaze umutekano mu mpande zose kugira ngo babashe kurinda umutekano w'igihugu n'abatura gihugu. Uranyumva neza? Okay, urakoze ku magambo utubwiye, ku mpanuro wari ukiduha, ariko uraza gukomeza uyaduhe. Ariko se mbere ya byose, mbere yuko dukomeza, kubera iki uza hano hantu hatagerwa n'abandi bantu ukahaza wenyine? Biterwa n'iki? Njyewe nyine naje nakoze runono, niko mu Kinyarwanda bavuga, kugira ngo ndebe ngo uyu muntu agiye hehe, agiye gukora iki, n'ibiki agiyemo. Nageze hariya ku ruhande ndamanza nditegereza, ngeze aho mbona urimo gusenga, niyo mpamvu nagize amatsiko yo kukwegera. Ndavuga nti reka nze nkwegere, ndabizi ntabwo uranyima ikiganiro, biragorana, ariko uri bukime. Byagenze bite, cyangwa se biterwa n'iki kugira ngo ufate icyemezo cyo kuza kwiherera wenyine ahantu hatagerwa abantu? Ese uba wagize umuntu aza akakugirira nabi? Tubwire impamvu. Murakoze cyane, Imana duhana umugisha. Yego. Nta muntu waza kungirira nabi, kubera ko n'uwabigambirira ntago byamuhira, ntago byamugwa amahoro, nta nubwo yabigeraho. Yego. Daniyeli ngo bagiye inama nawe asenga Imana, barangije bamuhereza intare ziramwanga. Si uko zari zidashonje, ahubwo nuko yari yiringiye ari Imana ifite imbaraga, ari Imana ifite gukora, ari Imana itabara, ari Imana ihoza abarira, ari Imana irengera. Ibi bihe turimo, iyo nge ndimo ndabitekerezaho nk'u Rwanda cyangwa nk'Abanyarwanda, ngewe mpita numva ari amarira gusa arimo kuzenga mu maso yanjye. Narangiza nkavuga ngo umubiri nawo ni ubusa, kuko bari abavandimwe bacu bagiye bakunze ubuzima, nta plani bari bafite uriya munsi wo kugenda. Bwari bwakeye bafite imishinga nk'uko nawe wayiramukanye, bwakeye bafite gahunda nk'uko nawe uyifite, yewe bari bafite viziyo no kukurusha wowe, kuko igihe cyabo cyari igihe ndetse cyari na cyiza kurushaho. Ariko uburyo batashye niko karagahomera munwa. Byaratunguranye, kuko ababiteguye bo barabiteguye, ariko abo byabayeho byarabatunguye. Yego. Byaratunguranye. Ntabwo rero mu gihe abandi barimo kubabara barira aricyo gihe cyo kwishima kwanjye Ezechiel. Niyo mpamvu nanjye mfata umwanya nk'uyu nkaza kujurira, ukaza kubwira Imana, nkaza kujurira, nkabwira Imana agahinda kari ku mutima, nkabwira Imana umubabaro undi ku mutima. Yego. Ibikomere bimaze kuba byinshi, igihugu kiratanga umusanzu, nibyo, hari inkunga z'abavandimwe ndetse n'imiryango inyuranye, ariko dukeneye n'inkunga y'Imana. Inkunga y'Imana. Imana yitanze inkunga ikiguma iracyomora ako kanya kikomora. Ariko biragora mu buzima. Nabonye ibibazo bibiri bikomeye. Ikibazo cya mbere nabonye nicyo kubura umuntu, kuko umuntu bumubuza utazongera kumubona. Yego. Keretse abafite kwizera n'ibyiringiro ko tuzahurira nabo mu ijuru. Imana itugirire neza cyane. Amen. Ikindi kibazo cya kabiri nabonye ni ikibazo cy'inzara. Inzara iraryana wa muhungu, uwitararya ntiyabyumva ntiyabimenya, ariko inzara iraryana. Yego. Ibindi bibazo wakwihangana wanagerageza, ariko ibibazo uko ari bibiri Imana imbabarire. Yego. Kandi irengera abantu bari muri ibyo bihe. Weho wabuze uwawe, komera, turacyafite Kristo watubambiwe akazuka. Kabiri, weho uri mu kibazo cy'inzara, turacyafite yatanze umwana, kandi ngo abafite uwo mwana nibo bafite n'ubugingo. Reka dutangire n'isengesho basi, nta kundi nyine wabikoze, nta kindi nza kubirenzaho. Ariko reka dushime Imana
mfite top 10 tugiye kuganiraho ku migisha ndimo kwinginga nsaba Imana ngo Imana ize guhembura imitima y'abantu. Mana data wa twese uwera wa Isiraheli, ndagushimye kugira neza kandi ko utabara ukarengera. Uyu mwanya waruzi ko iki gihe aya masaha ndaba ndi hano n'umugaragu wawe, ndetse turi guhumuriza imitima, dukomeza imitima, ndetse twongera kuvuga ubuntu no kugira neza kwawe. Amen. Nukuri nta wundi wahoza barira, nta wundi wababarira bari mu ngorane, nta wundi watabara bari mu bibazo uretse wowe data. Twizeye urukundo rwawe n'amahoro utugirira uhereye none n'ibihe byose. Amen. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwe icyubahiro. Ubu ubona ko mba nanze kugendana Bibiliya kubera ko iyo ngendanye Bibiliya abantu bamenya ibyo ngiyemo bakagenda bankurikiye. Nagera ahantu ati rero dusengesha. Niyo mpamvu uyu munsi nifuje gukoresha njye nyine. Ubu ntago wikubiye. Oya ntago ari ukwikubira kuko uwo tutazanye namusabiye mu buryo bw'ibanga. Njye nabyungukiyemo ariko nanjye nyine nuriye imisozi ngo ndebe ngugiye hehe. Nuko nguko ntago aya mavuta yizana. Umugisha nanjye ndawucyura. Ntago amavuta yizana aba yakorewe. Ntabwo ibitangaza bipfa gukoreka, biba byakorewe. Yego. Ntabwo Imana ishobora gukorana nawe ibitangaza utagira impuhwe muri wowe, utagira urukundo, yego, udashobora kugira imbabazi ngo usabire abandi, utasabira umudugudu utuyemo, utasabira abanzi bawe ngo basabire umugisha nabo bakire bakizwe, utashobora gusabira igihugu cyawe ngo kibone umutekano, kibone amahoro, kibone umugisha. Ntabwo Imana yakorana nawe ugifite indimi nyinshi, ntabwo Imana yakugirira neza ugifite uburyarya muri wowe. Imana irashaka abantu bayizera, bayiringira by'ukuri. Aha mfite top 10 ngira ngo tuganireho. Imana nyir'ubuntu zakumpere iyi migisha. Mugisha wa mbere ngiye kuvugaho ni ubwenge. Imana yiguhaye ubwenge, ibiguhaye imibereho. Imana yiguhaye ubwenge, ibiguhaye ubuzima. Imana yiguhaye ubwenge, ibiguhaye icyerekezo. Salomo ubwo abandi bafashe umwanya bakajya ku ishuri, we yafashe uyu musozi ajya gusaba Imana ubwenge. Imana imaze kumuhereza ubwenge, icyabayeho urakizi. Imana yaravuze ati none ko muhaye ubwenge akaba nta butunzi afite, yaba umwami ate? Imana imuha ubutunzi ariko ibona ko nabwo budashyitse, budakwiriye. Iravuga nta mwami wagira ubutunzi agire n'ubwenge, imukubita n'icyubahiro. Ndashaka kugira ngo nkubwire ngo ukuri kose wewe uri kunyumva, ni Yesu wabyemeye ko ubaho gutyo, kuko iyo ataza kubyemera hari n'ikindi yagombye guhindura ku buzima bwawe. Imana itugirire neza cyane. Hari ingingo ya kabiri ngira ngo mvugeho, top 2. Burya dukwiye kugira urukundo. Bibiliya iravuga ngo ukunde mugenzi we nk'uko wikunda. Niryo tegeko rikomeye ryananiye abantu benshi, ariko reka turigerageze uhereye uyu munsi. Ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Burya mu Rwanda 94 iyo baza kuzirikana iri tegeko, ngo abanyamahanga batubibyemo umwuka mubi, abandi barangije basumbwa n'umwiryane, inda nini y'ubutegetsi iba ikoze ibara. Hanyuma habayeho mu nyangire, iyi ntiyari bubi. Ukunde mugenzi nk'uko wikunda. None se wakwica mugenzi nk'uko wakwiyica? Ntago bishoboka. Iri tegeko wewe uri kunyumva, wibuke ko ari inshingano yawe, ubu utarariretse urikomereho kandi urikomeze. Kunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Buri ukunze mugenzi wawe nk'uko wikunda ntago wararira ngo aburare. Oya, ntago bishoboka. Ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda ntago wakwambara ngo yambare ubusa, ntago wamusiga mu kibazo. Abantu barambitse inshingano y'urukundo kandi ari n'itegeko twategetswe. Imana itugirire neza cyane. Ndagira ngo
Kuri topu ya gatatu hari ijambo imbaraga. Ijambo imbaraga, buriya imbaraga ni ikintu gihambaye. Iyo umuntu adafite imbaraga, umubiri urananirwa. No mu mwuka, iyo umuntu adafite imbaraga z'umwuka wera, mu bugingo aragwa, asubira inyuma, acika intege, asubizwa inyuma n'ibibazo. Mane tugirire neza. Ndagira ngo mvuge kuri topu ya kane, ubukungu. Buriya iyo umuntu adafite ubukungu muri we, urimo kunyumva, iyo umuntu adafite iki? Ubukungu muri we, igihe cyose ahora ahanganye n'ibidashoboka, igihe cyose ahora acika intege ku biriho n'ibidahari. Kubera iki? Ntabwo akungahaye, afite umutima w'umwiryane, afite ishyari n'inzangano muri we, afite umutima mubi. Uwo muntu ntabwo ashobora gukungahara, kuko ijambo rirambwira ngo igihe cyose ushaka kubona ineza y'Imana, nitwitange, kandi ngo dutangeho imibiri yacu ibitambo. Ni nacyo gitambo cya kizima cya mbere Imana itanga. Hari igihe abantu bagira gutya bakikura ku twabo bagafasha, ni byiza, kubera ko ubuvanye mwene so mu kibazo. Hari igihe abantu bagira nka gutya bagakora contribution, bagahamagaza n'abandi kugira abantu bafashanye, nabyo ni byiza, kuko abantu bashobora kugira ute, bashobora gushyigikirana. Ariko ikintu gikomeye ushobora kumenya no guhishurirwa utazi ni iki ngiki: ijambo ubukungu bwo mu mwuka no mu mubiri y'umuntu abufite, aba afite n'ubwami bw'Imana mu biganza bye. Mu gihe cy'iminsi mikuru bababohoreraga imbohe imwe cyangwa ibiri, bijyanye n'uko iteka n'itegeko ry'umwami ryabivugaga. Icyo gihe rero abaturage bo ubwabo barimo abakuru b'amadini, abafarisayo, niyo bavuze ati ni mu mubambe yiyise umwami w'abayuda, yiyita umwana w'Imana, kandi ari mwene Yosefu, hariya nta muntu utabizi. Rero ni mu mubambe, mutubamburire nde baraba. Ese ahubwo bamuhoraga ikimanza ukimenya? Yego. Ririya ni ishyari ryabayeho. Ishyari. Yesu yagiraga amagambo y'ubwenge yakoreshaga yigisha y'imigani. Aho ndabyumva cyane. None se ko biriya ni impamvu nayo nkubajije, ntiburiya abamubambye cyangwa se n'abamuciraga urwo gupfa, buriya bakoze icyaha? Niho narimbajije. Niho warubajije. Yego. Hariya nta cyaha bakoze kuko bari mu kazi. Icyaha baba barakoze ni ukurenga ku mategeko. Hoya, uretse n'abo ngabo bari mu kazi, n'abo ngabo bategetse ngo abambwe. Hariya nyine tuvuga bamubambishije. Reka nkubwire ikintu ugomba kumenya, sibyo? Ngewe uyu munsi nkujyanye mu rubanza, nkajyana ibimenyetso n'iki, ntabwo abacamanza na rege babura kwakira ikirego cyanjye. Baracyakira, bakire n'amapleve yawe, uzane n'abatemwanyaje plenya zawe bazibone. Urimo kunyumva? Loske weho umaze kujija nk'umucamanza akavuga ati nguyu twe nta cyato, abandi barashega ati ni gute mutamubonyeho icyaha, twe twirigwana hariya, ibyo akora turabizi turabibona, none ntimumubonyeho icyaha. Ni ukuvuga hari abacamanza bari bihanaguyeho iki kw'icyaha. Yego, aho ngaho ndimo kubyumva, ndi kubyumva, kuko nyine barabimwemeje kandi birangira banamubambye. Ariko se tugendeye mu buryo bwa mwuka cyangwa se bw'ibyari byarahanuwe, mu buryo bwa mwuka bari mu ikosa, cyangwa bari gukora icyaha, cyangwa bari gusohoza ibyahanuwe? N'icyaha bari bakirimo. Ariko none se ibyahanuwe byari gusohora bite? Nyine naho rero nyine ni ukuvuga ngo niba yavuze ati uzagambanirwa, hari abantu uwo mwuka mubi wagombaga kubonekamo bagambane, nyine baramwica ku manywa nyaruhanga, baramubamba. Uranyumva? Rero niyo mpamvu nje aho nta kosa mbabaraho. Yego, ntago bakoze byiza, ariko rirahari cyane rwose. Mbabaraho nyine rirahari. None se sifatanya cyaha, bari gusohoza ibyahanuwe. Sifatanya cyaha, si nono rira ni ifatanya cyaha. Ifatanya cyaha cyane mu ntangiriro, mu mizi. Uwo bita Pilato yabirangije byose, yaravuze oke, ni nguyu mu mwibambire,
ni akazi kanyu. amaraso yazabarweho mwewe n'iki n'urubyaro rwanyu. hari yafashe icyemezo atakiyemeje nyine ko yagifashe ku bw'itegeko. Ririya ni itegeko nawe yarashyizeho ko yaravuze ati aho nguhisha n'ubundi baragira gute barakuvanayo nyine. Ngira ngo hariya yamutanze nyine nawe bitamuriho kuko yeba byari bimuri wavuga ati ntabwo yari kuvuga ayo magambo avuga ati amaraso yanyu birabareba muzayabazwe. nyine yayabajugunye haravuga ati nguyu umuntu dusanze nta cyaha afite muti abambirwa iki? barashega cyane ngo nabambwe, ahubwo babamburira iki gisambo, kuko avuga ati baraba turamuzi ni mwene runaka tubana hara mu ikaritsiye ya byawe tureba nubwo ari Sarigoma ariko turabizi, rero mutubamburire kiriya gisambo cyacu tugitahane, uyu mu mubambe rwose ari kwita umwana w'Imana mu mubambe. nyine ngiye hari ahantu kigera nyine nkabyita ibintu by'amayobera. nta mayobera ari hariya. umuntu wese wagize uruhare mu ipfa rya Yesu yasohozaga isezerano ry'Imana ryari ryaragize gute, ryarasezeranye. ayo maraso rero yarakurikiranye isi nzima, utazayizera azahanwa ku bwayo acirweho n'urubanza rw'iteka. niko kimeze, ntujye ku ruhande ntujye hino. impamvu nari nkubaje cya kibazo nkavuga nti birashoboka ko hari umuntu butizera wenda nawe bamubarije sibyo, avuga nti yarabambwe, ndongera nkisubiremo, abambwa n'abantu, abambwa ari gucungura abantu, kandi abantu nibo bamubambye. yarari gukiza nde? yarari kumukiza nde? yarari gukiza abamwemeye bose. nibo yarari gukiza, nibo yarari gucungura. rero n'abandi batamwemeye bagomba kugaruka bakihana. kandi nibatanagaruka hari igihembo kibagenewe. nose niba hari urupfu hakaba hari n'ubugingo, ayo yose ni amasoko. uzi ngo nta bakiriya azabona si? azababona. niyo mpamvu rero hari abana bo kurimbuka, hari n'abana b'ubugingo, kandi ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo, utamufite je manfu. ubwo no kuvuga ngo hariya iyo umuntu ajya gupfa cyangwa se wenda iyo Yesu ni ukuvuga abantu bose bapfuye bapfiriye mu byaha batizeye amaraso ya Yesu Kristo na Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, bazazukira kujya mu muriro w'iteka utazima. ahubwo aho ngaho niho nashakaga. naho abantu rero bamwizeye bakamuririra bakamwiringira bazababarirwa ibyaha byabo, kandi ngo no mu gihe cyo kuzuka bazazukira kubona ubugingo buhoraho. aho ngaho niho nashakaga. hari ukuntu nyine umuntu nigeze nganira n'umuntu ambaza icyo kibazo, niyo mpamvu nanjye navuze nti reka nze mushake hanyuma nkubaze byinshi birambuye kuri cyo. uri kumva nyine umuntu akubajije ati Yesu yaje gucungura abantu, yishwe n'abantu, kandi ngo ari gupfira abantu, ubwo byumvikane ko ngo hari abo yapfiraga abandi bitareba. none uradushubije uravuga uti yewe nabo bamwishe nabo bazagaruka bihane, nabo babona ubugingo buhoraho. aho ngaho numvishe ko buriya Yesu yaje kwitangira abantu kubera umuzuko uzaba cyane rwose. umuzuko uzatoranya bamwe bazamusanga. buri we hazaba hari amarembo abiri. yego, hari irembo rizaba rijya mu ijuru, hari n'irembo rizaba rijya ikuzimu, yego, mu muriro. rero buri wese azazuka imirimo yakoze nizamuhesha nizamuyobora cya cyubahiro, nicyo kizamuha umumaro wakwiriye kumara n'ibyicaro ari bwicaremo. akaburiya wenda tugarutse ku byo twatangiriyeho ni hatari buriya. hari igihe njya ntekereza nkavuga nti ni nk'ibintu wenda umuntu aba arimo, nk'ibintu wenda bidafite shinge na rugero cyangwa se bidashimwa n'Uwiteka, umuntu wenda agapfa abirimo nyine agapfa atihaniye, cyangwa se wenda yaba ari nko mu bintu nyine bidashimwa n'Uwiteka, wenda nk'umunsi w'Uwiteka uramutse ugeze nk'Imana ikaza igasanga birimo, byagenda bite?
n'ubundi nuko bizagenda. Sodomo na Gomora hajya gushya, abantu barubakaga amazu meza, hari hahiye n'ubu, abagore beza bararongorwaga, amapariseri yarahahwaga, urumva, imiturirwa abantu baragerekaga, ibintu byari sawa sawa, imyambaro myiza barambaraga, yego, ibintu byo kwishimisha no kwinezeza byariho, inzoga nziza barazinywaga kuko byari igihe. Yego. Icyo nshaka kuvuga kuri uyu mwanya ni iki cyangwa ni iki? Nuko mwituze harimo ibisubizo. Hari imbaraga rero z'igitangaza, izo mbaraga y'umuntu atazizi niho agenda agwa mu bibazo bimwe na bimwe. Topike ya 8 ngira ngo tugiye kugeraho, tunari kwegereza ku musozo, iravuga ngo ubwitonzi. Ubwitonzi. Iyo umuntu yitonze ararama, ariko iyo umuntu yatitonze aravunagurika, apfa kenyutse, apfira imburagihe. Rero Imana ibuzuza ubwitonzi mu byerekezo byose murimo. Yego. Imana ibuzuza umwuka wo kwitonda. Ako buriya no kugira ngo abantu batitonda, cyangwa njembo ni igihemu kugira ngo umuntu ahemukira abandi, ahagambanire mugenzi we, amunyaga ibyo afite, njembo nabituruka ku abarayinda. Habira bintu ntibiva kunda we ku gifu. Igifu kigahereza icyubahiro. Igifu burana nicyo kibi. Igifu nicyo kibi. Ubundi umuntu Adamu na Eva bazize. Umuntu washoboye kumanaginga inda yabana na benshi amahoro. Yego. Ariko umuntu byananiye aba ari ikibazo. Kubera ko inda yuyirangaje bayitozamo nibidakwiriye kugwamo, bityo ukaba uvuye ku mvange. Zirakundwa, hari n'abandi bazikeneye, cyangwa se n'abandi baracyari kuvuka, bikarangira nyine kwedutse. Nuko hari icyo nshaka kuvuga rero kuri topike ya 9, umugisha. Buri imigisha itanga ya mbere ni ubuzima. Yego. Imana iguhaye ubuzima, ukagira urukundo muri wowe, urimo kunyumva. Imana iguhaye umugisha, umugisha wa mbere ni ubuzima. Umugisha wa kabiri kaguha urukundo, kakuzuza ubwenge, kaguha imbaraga, ibiguhaye ubukungu, ubufite ubushobozi, ubutunze amahoro n'icyubahiro. Kandi mu migisha Imana itanga nta mubabaro n'umwe ijya igerekaho. Ahubwo topike ya nyuma ni umunezero, ubiberaho mu munezero. Ntibivuze ko kuba waravuganye n'Imana utazahura n'ibigeragezo. Ayewe, ahubwo niyo nzira. Igiti cy'umugisha cyera hehe yewe? Cyera ku muruho. Ku giti cy'umuro. Imbuto z'umugisha zera ku giti cy'umuro. Byose ni ibiti. Yego. Kuko ufite urubuto, aho rwakomotse nyine ubona n'icyahavuye. Nta giti nta mbuto. Nta giti nta mbuto. Nta rubuto nta giti. None ni hatari. Burya uba wiherereye rwose uri kwiga ibintu by'ubwenge bibi. Niyo mpamvu naje nti abakunzi ba Prophet Ezechiel TV, ibintu byo kwiherera kudukwepa wapi. Niyo mpamvu naje ndavuga nti reka nze ndebe ibintu burimo, hanyuma natwe bidusangizeho rwose. Nukuri ni umunezero ukomeye. Yego. Ibi biti ubona mba niseguye, hari icyo mba nshaka kubwira Imana kuri ibi biti. Hari abandi benshi baricaye, bari kurya, bari kunywa, bari gusinda, bari gusambana, bari kubeshya, abandi bari kwesikoroka, bari kugira utariko yonje hano. Nkabwira Imana ati Imana, witegereze itorero ryawe. Yego. Wongera imibare. Uzi nk'iyo ninjiye mu rusengero nkabona habonetse nk'abaririmbyi 3 bashyashya, icyo gihe mpeta mvuze impundu kabisa. Aba ari umusaruro.
uzi iyo ngeze mu cyumba cy'amasengesho nkabona hari abashyitsi 20. yego ndavuga Mana wakoze. Kubera iki? Mba mbona ko aho yari bwirirwe yaje kwirinda ibicumuro yari bucumure. Mba mbona ko icyo yari bukore gitandukanije n'amahame yo kwemera Imana yaje kukicuza. yego Niyo mpamvu nzamurira Imana icyubahiro. Reka rero nsoze nkushimira kandi mbwire abari kunyumva ngo muhumure. Yesu niwe mwungeri w'ukuri. amen Kandi umwungeri mwiza apfira intama ze. Bakundwa nshuti bene data, Yesu yaravuze ngo mubabarane n'abababaye kandi mwishimane n'abishimye. Ndabizi ko buri wese mu ruhande rwe uyu mwanya afite we mubabaro. Nibaho nanjye mbayeho. baho haranditswe ngo baho yego Ndashima Imana, ndagira ngo dusengere muri aya magambo avuga ngo ariko nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira ikigutwara. Bacurisha amagambo, bacurisha imihoro, bacurisha ibifatika, bacurisha amarozi n'ibindi. Muhumure, iri ni ijambo rivuga n'Imana mu buzima bwawe. Nta ntwaro bacuriye kukurwanya izagira ikigutwara. Reka dusenge Imana. Mana data wa twese wera wa Isiraheli, zole ravone setonkebone pi tolankebone zestade. Nibyo uri ndiho, kandi iyo uvuze urasohoza, iyo usezeranyije urasohoza. Twarakubonye Mana, tukubona utabeshya. Turagushimye nk'Abanyarwanda. Hari kandi badukundukanye, ubaha imbaraga zawe. Turacyari mu cyumweru cyo kwibuka, uzi imbaraga, urukundo n'ubutabazi buguturutseho kugira ngo butubanishe budushoboze. Nukuri hamwe n'Umwuka Wera dufite kwizera nta gushidikanya kwibanye natwe mutangira naha twegereje gusoza kwizako kubana natwe, kandi ndetse n'uwabigambirira bose bisenyukire muri we, bishye bikongoke, ntibizarenge mu mutima we uhereye umunsi n'ibihe byose. Niko nsabiye umugisha buri umwe, amahoro, imbaraga, ubwitonzi, kandi imigisha y'amajya n'amaza ikinguke kuri buri umwe wese none n'ibihe byose. Urakoze, amen. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Mu bindi Umwuka w'Imana akomeza tujye imbere. Murakoze.